Ndakurahiye, ndakurahiye, ku isi no mu Rwanda no mu Burundi nta hantu muzabona umukobwa nk'uyu nguyu ufite satani nk'iyi ngiyi. Ndasambana, mbibabwire, mwicare mubizi. Ngo gusambana ni icyaha? Reka icyo cyaha nzakizire. Asoni, njye ntabwo wabuza gusambana. Ndahangaha ndidekaraye, ntabwo nzabireka. Ariko se mwibaza, ubwo urumva ari akantu gashyashya uri kutubwira? Uzi ko ari akantu gashyashya uvumbuye? Ibyo byo turabizi, nta kintu byadufasha, nta n'ikintu byatugezaho. Ko Imana ibabarira, ntabwo singuciye urubanza. Mbabajwe n'umwanya pasiteri se urundi we bakubatije. Pasiteri agutaho umwanya ngo arakubatiza, ngo umugeni yavutse. Sinzi inzira bizanyuramo. Rebera aba bana b'inyarugenge, we nta deal ukora.